Tusenge. Data wa twese uri mu ijuru, tugushimiye urukundo rwawe, ineza yawe, ndetse n'uburinzi bukomeye utugaragarije. Abanye natwe kandi ukomeje kutwiyereka izina ryawe rihimbazwe. Turakwinginze ngo imitima yacu ubwo yeze kandi isobanukiwe turahatandukanye utugenderere mu ijambo ryawe, kangurira umutima wose kukwizera no kumatana nawe, biduhe gusa nawe mu mico, abatubona tubabera umucyo bahimbaza izina ryawe. Bana natwe twiga ijambo ryawe, duhe kurivuga uko bikwiriye, Umwuka Wera ayobore iki gikorwa, afasha abumva kugira ngo ribagirire akamaro, tuzabe mu bwami bwawe, tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Bavandimwe, muduteze amatwi aho muherereye hose, kuri uyu murongo w'ijwi ry'ubugorozi, tubaramukije mu izina rya Yesu. Muri kumwe na mwene so Hakizimana Benoit, tukaba tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ubukiranutsi mu tuntu duto. Ubukiranutsi mu tuntu duto niyo ngingo tugiye kwiga. Iyo umuntu abaye wa Yesu, igikorwa cye cyose kiba kigomba kugengwa n'amahame yanditse mu ijambo ry'Imana. Nta kintu kiba gisuzuguritse mu buzima bwe, kuko Yesu yamuguze amaraso y'igiciro, akaba azi ko agomba guhesha umwami we icyubahiro, kandi akaba azi ko abereye isi umucyo, kandi ko icyo akora cyose kizaza mu rubanza, cyaba igitekerezo atekereza, yaba ijambo avuga, yaba igikorwa akora, yaba n'imyitwarire ye n'amarangamutima agaragaza, biba ari ibigomba kugaragaza Yesu, abantu bakamumubonamo, maze bigatuma ab'ingirakamaro kandi akemerwa n'Imana. Muri aka kanya tugiye gusesengura iki cyigisho twifashishije igitabo cy'ubutumwa ku basore, icyigisho cya 37. Abagifite turaza kujyana igitabo cy'ubutumwa ku basore, icyigisho cya 37, nubwo turasoma n'ibindi bitabo ariko aha niho turibanda cyane. Ubukiranutsi mu tuntu duto. Bibiliya ibivugaho iki? Mu gitabo cya Ruka igice cya 16, umurongo waho wa 10, umwami wacu aratubwira ati ukiranuka kucyoroheje cyane abakiranutse no kugikomeye, kandi ukiranirwa kucyoroheje cyane abakiraniwe no kugikomeye. Niba mutakiranutse mubikijwe ubutunzi bubi, ninde uzababitse ubutunzi bw'ukuri? Kandi niba mutakiranutse ku by'abandi mubikijwe, ninde uzabaha ibyo mwitegekaho? Umwami wacu yabwiye abari bamukurikiye, ababwira ko mu buzima busanzwe, mu tuntu tw'uducogocogo two muri ubu buzima tutabarika, umuntu akwiriye kubamo umukiranutsi. Kandi koko washoboye ibintu bito mu by'imico, ntabwo ibikomeye byakunanira. No mu masomo, umwana washoboye kwiga neza uwa mbere akawumenya akawutsinda, iyo atabaye indangare n'andi masomo yose arayakomeza. No mu burezi, imibereho uburezi umwana abonera mu myaka 6 ibanza kugeza ku 8, nibwo bumushoboza kuba umugabo uhamye cyangwa umugore uhamye. No mu buhinzi, uko imyaka izamutse uyitera, nubwo ubona ari duto, ukabona rimwe na rimwe duteye urujijo,
Inshuro nyinshi bibaza abatutu n'uduki utwo dusaka utwo dushyimbo tw'umugondoro iyo migozi iri gushibuka cyangwa imyumbati izamuka iyo nsina izamura yumbura abahanga mu guhinga iyo bitegereje icyo kimera bashobora kugena amaherezo yacyo bakamenya imiterere y'ubutaka kubera ko hazaza hacyo haba hakubiye muri uwo mumero ntugakinisha ibintu bito kuko ari byo bikurema. Yesu yaravuze ngo ukiranuka kucyoroheje cyane cyane abakiranutse no kugikomeye. Kubumva indimi bakoresheje mu cyongereza faithfulness in the least naka no gukiranuka mu biri hanyuma y'ibindi. Nuba ngo hariho ibito hariho ibiruseho kuba bito ariko hariho ibito hanyuma y'ibindi. Ubwo icyo gito yakiri hanyuma y'ikindi icyo gito kiri hanyuma y'ibindi kuburyo nta kindi kiri munsi yacyo nicyo Yesu ari kuvuga ngo nacyo gikiranukweho. Ntabwo Yesu yishimira ubukiranutsi bw'ibigaragara gusa bw'ibihambaye gusa ahubwo Yesu ashaka ubukiranutsi muri byose ntabwo ari mu bito gusa ariko yerekanye ko ibanga ryo gushobora ibikomeye ari ugutsinda ibyoroheje kandi ko kuraza gusanga ari byo. Umuntu yimenyereje kuvuga neza imbere y'umufasha we, umwana yimenyereje kwitaba neza umubyeyi yaje gusanga n'ahandi hose imvugo nziza imuranze. Umuntu yimenyereje gucunga neza umutungo we akimenyereza gukorera ku gihe gahunda yihaye yajya gusanga abaye umucungamari mwiza aho yahawe akazi yajya gusanga abandi bagiye kumubwira ati tubikire byakundaga kubaho ibintu by'ibibina dutsinda bitari byaza n'amabanke ukajya ubona umuntu w'umugabo umuntu w'umusore umuntu w'umubyeyi asanzwe undi nka we banganya imyaka cyangwa se wendo aruta ati mbikira nzi neza ko igihe nzayashakira wo zayama. N'ubu biracyabaho n'ubwo atari cyane ariko umuntu washoboye ibyo byitwa ibyoroheje niwe mugabo niwe mugore niwe musore mwiza niwe mukobwa mwiza unezeza ababyeyi. N'Imana iri kutugenzura ntabwo ireba uko tubwiriza gusa ntabwo ireba uko duterana gusa nta nubwo ireba uko turirimba muri korali gusa nta nubwo ireba uko dutanga icyacumi oya ahubwo iragenda ikamanuka muri twa tuntu duto tugize ubuzima bwa buri munsi. Ubuzima bugizwe n'utuntu duto kandi utwo tuntu duto nitwo tugira wowe uwuriwe uko bakuzi uko bakumenyerewe biterwa n'utwo tuntu abenshi ku isi basuzugura. Rero Yesu ati ukiranuka mu byoroheje cyane abakiranutse no mu bikomeye. Reka turebe ahandi uko Bibiliya ibitubwira mu gitabo cya Matayo igice cya 25 n'umugani Yesu yaciye w'italanto. Abagaragu uko ari batatu bahawe italanto, umwe ahabwa 5 undi ahabwa 2 undi ahabwa 1. Aba bose ngo uwahawe 5 n'uwahawe 2 n'uwahawe 1 bose shebuje yari yabasigiye italanto uko bashoboye. Niko byanditse muri Matayo 25 umurongo wa 14. Bose yabahaye italanto uko bashoboye, ntawe yigeze aha ibyo adashoboye. Buriya ntabwo washyira mu icupa litiro 20, nta nubwo washyira ingunguru mu ijerekani ya litiro 20, ahubwo ikintu cyose kijyamo ibigikwiriye. Amazi yajya mu kigega ntiwayashyira mu icupa, ayajya mu ngunguru ntabwo wayakwiza mu ijerekani. Niko Imana igera ubushobozi bwa buri mukristo, bwa buri kiremwa muntu, bwa buri wese ugize umuryango, buri wese akazabazwa icyo yahawe kandi ashoboye. Aba bantu bamaze guhabwa italanto, ikintu kibabaje nuko ubwo uw'eshanu yazibyaje 10 yazikuyemo 10, ubwo yari yazibyaje 4, uw'ebyiri akazibyaze 4, uwimwe nawe yasabwaga kuzibyaza 2 niba muri kubikurikirana, kuko 5 zarikubye yakoze neza, 2 zirikuba akoze neza, uwimwe nawe yasabwaga kuzana 2. Ariko wumve
muri Mateo 25 umurongo waho wa 24 ngo nuwahawe mwaraza aravuga ati databuja nari nzi kuri umunyamwaga kusarura hutabivye kuhunika ibyo utagosoye natinya ndagenda mpisha itaranto yawe mu butaka dore ngiyo ibyawe urabifite ariko shebuja aramusubiza ati wa mugaragu mubiwe wa munyabutewe ko waruzi ko nsaruraho ntabivye nkunika ibyo ntagosoye italanto yawe ntiwari ukwiriye kuyiha bagenza nanjye nazukampani yanjye n'inyungu yayo nuko nimuye mwake muyihe ufite talanto 10 kuko ufite wese azahabwa akarushirizwaho ariko udafite azakwa n'icyo yari afite n'uyu mugaragu ntacyamaze mu mujugunye mu mwijima hanze niho bazaririra bakayekenyera amenyo uyu nawe yashoboraga kwemerwa ariko ntiyabikoze bantu b'Imana bigomba kutubera icyigisho ko uwahawe 5 yakoze neza uwahawe byira gakora neza umwe wahawe imwe ntakore neza bya bitwigisha iki bitwigisha ko abantu bahawe italanto zoroheje bakunze kuzigaya hari igihe umubwiriza adasiba ari kusura akabihindura uko ashaka agashaka kujya ari uko bitaramunaniza hari igihe iyo wabonye iyo wungutse 100,000 wibuka gutanga icya 10 cy'ibihumbi 10 ariko wenda uwabonye 500 ntazirikane ko na 50 ari itegeko nihame hari igihe iyo umwana arwanyaga kubitundi cyane cyane yari uwabandi wihanukiruka mu kubita igishari ariko yanosha mwene nyina yamutuka gatutsi wenda se wumva we woroheje bitewe nawe nibyo ujye ubatuka ukumva nta kibazo ibyo byaha worohera rero nizo mungu zimunga ubukristo maze noneho ibyo umwuka bigakama mu mutima kubera icyaha umuntu yamenyereye uzirinde kumenyerana n'icyaha gukiranuka mu byoroheje birasabwa gukiranuka mu byoroheje birakenewe kuko uretse n'uyu wahawe imwe n'abahawe 5 n'uwahawe 2 barabwiwe ngo nuko mugaragu mwiza ukiranuka wakiranutse mu bice uzegurirwa byinshi injira mu munezero wa shobuje birumvikana ko umuntu wese ukorera Imana akiranuka muri bike kuko ukurikije iby'inama y'agakize yapanze uruhare rw'umuntu ni ruto cyane ugereranyije n'uruhare rw'Imana nawe reba ufatiye nkubu umuntu wese wazindutse akaba akurikiranye iki cyigisho n'umwuka w'Imana wamukanguye ati shiraho urushinge uwo bashize kuri telefone kuba atayizimije n'ubushake tekereza nawe umuntu arakurikiranye ari mu nzu ye hari ibindi yagahugiyemo ariko yahisemo gukurikirana none se kuba umuntu avuga bakumva abifitemo uruhare ni marayika wabakanguye ni marayika wabahaye amatwi na amatwi y'Imana bari kumvisha natwe turavugisha ururimi Imana yatanze ubwonko dukoresha ni Imana yabutanze amaraso agenda muri twe na y'Imana umwuka nuwayo nta kintu na kimwe cy'umuntu cyapanze uyu mushinga ariko bituma umuntu yumva akanezerwa akishima agakabakabwa akihana agahinduka yamara no guhinduka ntibiciraho akabera umucyo n'umugisha hatuye namwe mureba imigabane 5 y'isi rijwi riri kuhagera ibyo birakwereka neza ko uruhare rw'umuntu muri uyu murimo ni ruto ariko urwo ruto narwo nutarukiranukaho uzarubazwa rero ubukiranutsi mutuntu duto burakenewe igitabo cy'ubutumwa ku basore nk'uko nababwiye cy'igisho cya 37 mu cyongereza n'urupapuro rw'ijana na 43 mu gifaransa n'ijana na 41 mu kinyarwanda murareba igice haranditse ngo ukiranuka mu byoroheje cyane abakiranutse no mu bikomeye kuzirikana kwita ku bintu isi yita bito ibyo nibyo bitera ubuzima kugira insinzi ibikorwa bito by'urukundo ibikorwa bito byo kwiyanga kuvuga amagambo yoroheje ariko yo kugoboka
kwirinda ibyaha bito ngubwo ubukristo. Gushimira Imana imigisha ya buri munsi, kubyaza umusaruro italanto, kubyaza umusaruro amahirwe ya buri munsi, gukiranuka mu kumenyereza italanto twaragijwe, ngibyo ibyo databuja aduhamagarira. Izi ni ingingo zirindwi zigize ubukiranutsi mu tuntu duto. Bwa mbere, igitabo kiratubwiye ngo ubukristo bugizwe oya, inyandiko ibanje kutubwira ngo kugira ngo ubuzima bwawe bugire insinzi, ubuzima bwawe kugira ngo bugere ku nsinzi, birasaba ko uzirikana kwita ku tuntu isi yita duto. Niba ushaka ko ubuzima bwawe budapfuba ngo ubikirumbo, noneho ngo ube umuntu utenguha uwamuremye, cyangwa se ngo urumbire abakubyaye n'abakureze, cyangwa ngo ube intera agahinda kubo mubana nabo mukorana kimwe nabo muturanye, uzite ku tuntu isi yita dutoya. Ndatanga urugero. Aha, ubwo turi kwiga, turatanga ingero. Muzajya mubona abantu batazi kubika neza, kuko mu rugo rwabo nta gahunda cyangwa se mu gikoni. Ujye usanga buri gitondo ajya kurahura cyangwa atira ikibiriti, kandi yaraguze ipaki yabyo. Ubwo nuko atitaye ku tuntu twitwa duto. Noneho ntabwo araho ngennye gusa, ahubwo uyu nawe ujya gutira kandi agisize, ubwo nawe iyo bakimukeneyeho ntacyo abamarira. Zirikana ko ntabuze amafaranga, zirikana ko yibutse kugura ikibiriti, ariko ntabwo yitaye ku kubika. Wenda bika hakonje, wenda bika hatose, wenda kigwirwa n'amazi, noneho uje kukimutira yaragikeneye byihutirwa, akimuburaho kubera ko atitaye kubye. Ubwo murumva ko kugira ngo ubuzima bw'umuntu bugere ku nsinzi, birasaba ko nawe abigira mu ruhare akabikiranukaho, akita ku tuntu isi yita duto. Mu bitabo dusoma hatubwira ko abantu bagira ku bikomeye ku isi ngo ntabwo bashobora kubigeraho badafite amasaha adahindagurika yo kubyuka, ayo gusenga n'ayo gufungura. Ntabwo bishoboka ko umuntu muri ubu buzima icyo waba ukora cyose, aho twumvira hose icyo waba ukora cyose, icyo kizirikane. Ubaye umuhinzi wihingira, sawa birakureba. Ubaye uhingira abandi birakureba. Ubaye utwara imodoka yawe birakureba. Ubaye utwarira abandi ni akarusho. Ubaye uba mu nzu ya wenyine, wenda uri umupfakazi nta nakantu ufite, cyangwa urafite ariko baragiye bose, ubwo umenye neza ngo ukubyuka, ukuri igihurira, igihuryamira, igihusengera, ibyo bintu bifite uruhare mu gutsindwa muri ubu buzima cyangwa mu gutsinda. Ntabwo ubuzima ari akantu k'agakinisho wafata ukubonye. Kwita ku bintu isi yita bito, ibyo abandi basuzugura, ibyo abandi badaha agaciro, ibyo abandi ujya ubona batitayeho, uwo mubyeyi ufata igihe cyo koza ibyombo akabinoza, akita ku masahani, ubwo nawe hari indwara zimuhunga mu gihe abandi zirazabanize. Ubwo ntukajye wibwira ngo ubuzima bugizwe no guseka gusa. Ubuzima ntago bugizwe no kuvuga ngo bwakeye nariye nahaze isahane nzongera kuyireba ngiye kurya, ahubwo kwita ku bintu isi yita bitoya, ukabizirikana, ukabiha agaciro, ngo icyo nicyo kigize insinzi mu buzima. Aha hareba umugabo, hareba umugore, hareba umusore, hareba umukobwa, hareba umwana muto. Ubwo ni ukuvuga ngo mu nsinzi y'ubuzima umuntu agomba kugira amahame agenderaho, akagira n'akamenyero yimenyereza. Turakomeza. Ubukristo ngo bugizwe n'iki rero?
ngo ni ibikorwa bito by'urukundo. Ni ibikorwa bito byo kwiyanga. Ni ukuvuga amagambo yoroheje ariko yingira kamaro no kwirinda ibyaha bito. Ngubwo nibwo bukristo. Niko ndi gusoma ibikorwa bito by'urukundo, ibikorwa bito byo kwiyanga, amagambo yoroheje yingira kamaro, kwirinda ibyaha bito. Ni ibintu bine. Ngubwo nibwo bukristo. Ubwo ubukristo ni ugusana Yesu. Ariko no mu basoma amateka ya Yesu ngo nawe nasomye ibintu byinshi bamuvuzeho mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose, ariko ndavuga bibiri gusa ngo mu buzima bwe nta jwi ry'ikintu cyangwa umuntu babaye yajyaga hinyura ngo ku buryo iyo yahuraga n'inyoni yakomeretse yarayomoraga, kuko Yesu yarazi imiti y'ibyaremwe akayomora ngo akayifasha kuguruka ikongera ikagenda. Nawumva akunama agatakaza iminota, kandi ugwenda yaragiye kuvoma cyangwa yaragiye gusura ngo abwirize, ariko iriya nyoni iri kuribwa nayo iramureba. Murumva ko Yesu yari umukiranutsi no muri duto, kuko ibyo byanditswe nawe ubyibaze. Arongera ngo iyo habaga hari abantu baje ngo hari abo yahaga igikombe cy'amazi akonje. Erega nawe yarabyanditse ngo akabaha igikombe cy'amazi akonje, ngo ariko hakaba n'igihe bibaye ngombwa abashonji bamurusha inzara akabaha igaburo rye bwite yari kurya. Ubwo byabaga bigaragara ko batari gabana, yarangiza akaribaha. Ni ibikorwa bito by'urukundo, ibyo nawe ujye ubizirikana. Buriya hari abantu wasanga barabaye inshuti bitavuye ku kintu kinini. Ati yantije umutaka, ubucuti bukavaho. Ntiyawumuhaye, ntiyawumuguriye, nta nubwo yawumutije ukwezi. Yawujyanye gusa iminota icumi imvura irahita, nuko arawugarura ariko aramuzirikana kugeza ubwo ashobora kumutura ikibazo cyose yaramukana. Yaramubonye aramumenye. Hari abantu ku bantu bose bagira ibibazo, waba ugeze kwa muganga, waba ugeze mu nzira wayobye, waba ushaka ucumbika, abantu bakunze gukenguza ari abakuru ari n'abato, icyo barakizi. Ugenda ureba mu maso habo, ureba mu maso habo, ureba mu maso habo, nuko wageraho ukavuga uti reka mbazuyu, reka mbazuyu. Ubwo hakaba n'igihe abantu bagiye mu modoka, mukagenda mu modoka muri abantu bakwiye imodoka mutari bake, ariko umuntu kuri tike ye akabura igiceri cya 50, murebe ngo araba make. Buri wese asabwa igiceri cya 50, ntabwo ari benshi byagora kugitanga kibaye gihari, ariko akabanza yareba uko mwitwaye, uko musa mu maso, imiterere, uko mwita ku bantu, hakaba winjiye ntasuhuze, hakaba winjiye agasuhuza, hakaba waje muri amahoro se, hakaba ndi wavuze ati se uragarukira he. Uwo rero wamenye gusabana burya no kumusaba biranguha. Ubukristo ni ukuryoha. Uwo rero kucyo ashobora kurenga intebe yicayeho akajya kubwira uri inyuma ati mbipira iyi nimero mpigiceri cya 50. Mu Kristo ukwiriye kuryoha ku buryo n'utwo tuntu duto uwo mukera wo mu maso uratuma bagusaba batikandagira. Nubwo baba baramukanye ibibazo, jya uzirikana gusohoza ibikorwa bito by'urukundo. Noneho icya kabiri ni ibikorwa bitariko birimo kwiyanga. Twamaze kubigaragaza, Yesu nawe yigomwaga irye gaburo akariha abashonje. Icya gatatu, yuvuga amagambo yoroheje ariko yingira kamaro. Muri amahoro, mukomere Imana irabakunda, muhumure nta joro ridacya, twifatanyije namwe mu kababaro. Amagambo yoroheje ariko yingira kamaro. Ubuzima ntabwo bugizwe n'ibyiza gusa. Abantu benshi bahura n'ibibazo, ariko hari amagambo meza abantu babwirwa akabagera ku mutima. Bibiliya nayo yari ibizi
Mu gitabo cy'imigani 16 murongo wa 24 haranditse ngo amagambo anezeza ni nk'ubuki aryohera ubugingo bw'umuntu agakomeza ingingo ze. Murumva rero ko hari amahirwe. Ingingo ya gatatu ni ukwirinda ibyaha bito. Ni ukwirinda ibyaha ni ya kane ni ukwirinda ibyaha bito. Kwirinda ibyaha bito. Watching against little sins. Ubwo ari uko inyandiko ibivuze rero ubwo hari ibyaha natwe tujya tumenya tuzi ko ari bito. Wenda reka tuvuge ko umuntu yishe isabato ahinze. Undi rero ayica agiye kugura mituyu. Ntangoboka, nta bibazo, nta nubwo agiye guhuza abantu, yewe nta nubwo yahuye n'ibimuza kuyigura ahubwo kuko koroshye isabato yohereje umwana ati genda ugure mituyu. Uko koroshye ibintu. Icyaha umuntu yita gito. Reka tuvuge ko wenda bireke no kuba kugura ahubwo bibe ari ugufura amasogisi kuki atameshwe kuwa nyuma aho ni ukuhashyira akabazo. Ubwo ni ukuvuga ngo sanureba umuntu wamaze isaha yose ari guhinga yagize ate noneho wowe ugiye gufata iminota 5 gusa ufite n'ibiteka vuba uteka agaceri uteka akagari uteke agasosi runaka ariko nawe uri kwica isabato. Kwirinda ibyaha bito rero nibwo bukristo. Hari benshi batarwana ariko badatinya kunegura. Hari benshi bagirirwa nabi ntibakore nk'ibyo bakorewe ariko bakabika inzika. Ibyo ni ibyaha bito. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari icyaha gito kuko kitakurimbuza. Si n'icyaha gito kuko cyagira ingaruka nto. Ahubwo ni ibyaha mu bwenge bw'abantu baha agaciro gake bataremereza cyane bigaragara ko umuntu atagifungirwa yewe no mu itorero ntabwo byakoroha kugihera umuntu mugayo kandi umuntu yabwiriza amaze kugikora. Niba ari amashyengo niba ari uguhamagaza umwana igitutsi niyo hirya ntabwo umwana aragushyira muri sentare ariko mu by'ukuri Imana yabyanditse kandi byanduje imico yawe. Ntabwo dukwiye gutinya icyaha gusa kuko kizaturimbuza ahubwo dukwiye no kugitinya kuko cyanduza imico. Noneho gutinya ibyaha kwirinda ibyaha bito kuba maso ukirinda ibyaha bito ubwo ni bwo bukristo. Gushimira Imana imigisha ya buri munsi kubyaza umusaruro amahirwe duhabwa no kumenyereza italanto twaragijwe nguwo umurimo databuja dutezeho. Umurimo dukorera Imana bwa mbere tujye tuyishimira imigisha duhabwa buri munsi. Turarya tukabona umucyo imvura ikagwa ku gihe iyo Imana yabigennye irayitanga. Nanone tubona umusaruro wiriwe waramutse muri bazima mwabonye wasura hari abakuzirikanye bakwitaho wabonye ijambo ry'Imana ntiwamugaye uratekereza burije amatungo ni mazima. Iyo migisha ya buri munsi yishimira Imana. Icyo ni icya mbere Imana dutezeho. Icya kabiri ni kubyaza umusaruro amahirwe ya buri munsi daily opportunities na amahirwe yadukiza buri munsi. Hari umuntu gusura kamusengera kanamurarika akazaba umushyitsi agafata imyanzuro ayo ni amahirwe. Hari igihe umuntu agira amahirwe yo gusigaza ibintu runaka ari ibyo kurya n'ibindi ukabifashisha utabifite ayo ni amahirwe y'uwo munsi. Uwo munsi nagucika bizabirangiye. Ntabwo habuza abantu bigeze bagambirira gusura umuntu urwaye bakagerayo yamaze kuva mu mwuka. Ngaho reba rero iyo wakomeje kubitinza atinza ngo nzajyeyo njyanye nje mu none subwo kandi ubukije muri utacyumva wawundi suri mu miborogo uzingo we yabirya. Ubukozi cyiza ariko impitagihe. Kubyaza umusaruro amahirwe ya buri munsi. Kuzirikana ngo ntashekare reka nganiriza abana
ndangije gufungura, reka mbasomere umurongo wa bibiri. None ubwo hakiri saa mbiri, reka turirimbe iminota 30. Mbese mu muryango aho ducurirwa, aho imico yacu iremerwa, dukwiriye kubyitaho cyane, amahirwe ya buri munsi tukayabyaza umusaruro. Nasomye amateka ya Yosefu, ngo igihe yari amaze kugurishwa na bene se, ngo icyamukomeje ni kimwe, ni amateka se yababwiraga, ngo iyo babaga bicaye nimugoroba bataramye, ngo isara baganiriza, ababwira ukuntu yigeze ahunga mwene nyina Esawu, noneho ngo ageze ku gasozi Imana iramwiyereka rwa rwego, noneho ngo iramubwira ngo ndi kumwe nawe. Yibuka noneho ngo aho hantu niho yahise yibukira ati ya mana yabanye na papa yahunze mwene nyina niyiri kumwe nanjye nagurishijwe na bene data. Ako arakibuka, yarakigiye he mu gitaramo ku mashyiga bataramye, ubwo yakumvise rimwe akibuka bigeze ahakomeye, ngo uwo mwanzuro yahise awufata aravuga ati bene data barangurishije, data sinzongera kumubona, igihugu cy'iwacu nkirebye bwa nyuma, aho ngiye simpazi, uko nzaba simpuzi, ariko ndi kumwe n'Imana, niyo nshuti nsigaranye, niyo papa, niyo mama, niyo famiye, ubwo nanjye nzayizirikaho sinzayihemukira. Niba uri kubyumva, ntago bivuye ku materaniro manini yakorewe, ahubwo biturutse ku mubyeyi waganije abana babwira iby'ingirakamaro. Imbuto yose ubiba jyumenya kwizera umusaruro vuba cyangwa kera. Inyandiko riravuze ngo kubyaza umusaruro ayo mahirwe ya buri munsi no kumenyereza italanto twahawe na data buja, ibyo ni by'Imana idutezeho. Umuntu ukiranuka mu tuntu duto azaba yiteguye kwitaba n'inshingano zikomeye. Umuntu w'umugiraneza kandi w'umunyarugwiro mu buzima bwa buri munsi, ugira ubuntu kandi akihangana mu muryango we, uhora agambiriye gutuma urugo rwe runezerwa, ni uzaba uwa mbere mu kwiyanga no kwitangaho igitambo databuja nahamagara. Aha hari kutwereka ko burya kwitanga mu murimo w'Imana, kwitangira gupfu ziri by'Imana, kwitangira guhomba ngo abandi bunguke, ibyo ngo bizashoborwa n'umuntu w'umugwaneza mu rugo rwe, umuntu w'umunyarugwiro mu buzima bwe bwa buri munsi, ugira ubuntu kandi akihangana mu muryango, uhora agambiriye gutuma mu rugo banezerwa, ngo ni uzaba uwa mbere mu kwiyanga no kwitangaho igitambo igihe databuja azabahamagaye. Noneho hepfo cyane turabwirwa ngo umurimo w'Imana uratunganye muri buri gace, niyo kaba ari gato. Iyo Imana iri kurema akatsi gato ikitaho nk'uko yitaye kuri iyi si iyirema, niba twifuza kuba dutunganye nk'uko data wo mu ijuru atunganye, tugomba gukiranuka mu tuntu duto. Ikintu cyose gikwiye gukorwa neza, umurimo wose waba ukora ukora ukiranutse. Jya uvuga ukuri no mu tuntu dutoya. Buri munsi jya ugira ibikorwa by'urukundo ukora, kandi uvuga amagambo ahumuriza abandi. Genda ubiba kumwenyura aho unyuze hose mu nzira y'ubuzima. Igihe uzakora utyo, Imana izagushima, kandi umunsi umwe Yesu azakubwira ngo nuko mugaragu mwiza ukiranuka. Ku munsi w'urubanza, abantu bakiranutse mu buzima bwabo bwa buri munsi bagiye babangukira kumenya umurimo wabo bakawukora, ntibite kugushimwa cyangwa inyungu, nibo bazumva aya magambo ngo nimuze abo data yahaye umugisha, murage ubwami bw'abatunganirijwe guhera ku kuremwa kw'isi. Kristo ntabwo azabashimira ibibwirizwa byiza babwirije, ntabwo azabashimira ubuhanga bagaragaje, nta nubwo azabashimira impano zihanitse batanze, ahubwo bazaba barakoze utuntu duto abandi bose bagiye birengagiza
ibyo nibyo bizahesha abangaba ingororano. Azababwira ngo nari nchonje muramfungurira, nari mfite inyota mumpicyonwa, nari nambaye ubusa muranyambika n'ibindi. Noneho ngo azababwira ngo ubwo mwabikoreye umwe muri aba boroheje bari hanyuma y'abandi ni nje mwabikoreye. Rero bana b'Imana, twimenyereze gukiranuka mu tuntu dutoya. Ubukiranutsi mu tuntu duto burakenewe. None inyandiko yatubwiye ngo hari ibintu bine bigize ubukristo. Icya mbere nuko umuntu agomba gukora ibikorwa bito by'urukundo. Icya kabiri nuko umuntu agomba kwiyanga mu bikorwa bito. Icya gatatu nukuvuga amagambo yoroheje ariko yingira kamaro. Icya kane nukwirinda ibyaha bito. Ibyaha bito bitwaye iki? Mu gitabo cy'umurimo wa Gikristo page 277 haranditse ngo umurimo wa Gikristo page 277 haranditse ngo abantu bashobora kugira impano zihanitse n'ubushobozi bukomeye, imiterere ishimwa cyane, nyamara ifuti rimwe cyangwa icyaha cyo mu ibanga gishonyagijwe cyababera nk'uko urubaho rumunzwe rubera inkuge. Icyo byazana ni amakuba no kurimbuka. Abantu bashobora kugira impano zihanitse n'ubushobozi bukomeye, imiterere ishimwa cyane, nyamara ifuti rimwe cyangwa icyaha cyo mu ibanga gishonyagijwe cyababera nk'uko urubaho rumunzwe rubera inkuge. Icyo byazana ni amakuba no kurimbuka. Umuntu wese amenye neza ko impano yahawe ntabwo ariko gakiza, ntabwo ari bwo bwishingizi bwo gukizwa. Ubwo ni ukuvuga ngo mu gihe cyose ukorera Imana ukwiye kwirinda ibyaha bito, kuko tubonye ngo bimeze nk'uko urubaho rushobora kumungwa n'akantu gato karumunze. Noneho mukurumunga bwa bwato bunini butwaye iby'igiciro burarohama bitewe nako gatoboro kamwe. Ubwo bigaragara ko mu buzima bw'umukristo nta cyaha kigomba koroshwa niyo cyaba kitazwi. Hari amahirwe yawe kuba ibyaha byawe Imana ariwe yabihishuriye ukabubizi abandi batabizi. Ayo mahirwe ujye uyafatirana. Icyo cyaha kinogonorere iyo kitari cyamenyekana ngo kigukoze isoni. Hari amagambo ateye ubwo bavuga ngo akaha tudatsinda kazadutsinda katurimbuze. Mu gitabo cy'ubusobanuro bwa Bibiliya basobanuye amagambo aboneka mu rwa kabiri rwa Timoteyo, reka nyasome maze ayo magambo ndaza kuyavuga. Mu rwa mbere rwa Timoteyo 5 umurongo wa 24 haravuze ngo ibyaha by'abantu bamwe bigaragara hakiri kare bikabakururira mu rubanza, naho iby'abandi bizagaragara hanyuma. Ibyaha by'abantu bamwe bigaragara hakiri kare bikabakururira mu rubanza. Ni gute rero? Ni igihe twize ijambo ry'Imana ukimenyaho icyaha ukakihana ibyaha byawe bigaragaye hakiri kare. Wenda se wari ufite ingeso yo kugenda nijoro uri umukobwa, wari ufite ingeso yo gukinisha imitima y'abakobwa uri umusore, wenda se wa mugabo we wari ufite ingeso yo guhora urambagiza n'amaso abandi bagore, wa mugore we wari ufite ingeso yo kurarikira abagabo b'abandi, ariko nta muntu ubizi kugeza ubu umwiringirwa bakuzi nk'inyangamugayo, kandi ubwo buhehesi bukurimo iyo ngemwe, iyo mbuto y'icyaha iri kumerera iyo mu mutima. Iyo ijambo ry'Imana ritunze urutoki cyangwa icyo wagize ibanga,
ukumva icyo cyaha kiramanutswe twiza amategeko y'Imana uti nure umugore wunda akamwifuza n'umunyabyaha ubwo Imana ibishyize habona icyo cyaha iyo mikorobe y'umwanda iri mu mutima kugira ngo ipfe itari yabyara ibyuririze maze warangiza iyo wihanye ukakorwa n'isoni imbere y'Imana urababarirwa ariko nuwo mwashakanye ntabimenye ibi ntibyasenya urugo n'umwana wawe ntabimenye ibi ntibyatuma wandagara abo mukorana ntibabimenye ibi ntibyatuma ukurwa ku nshingano ukihana ukababarirwa iyo rero wanze kwemera urwo rubanza Imana yashyize ahabona igihe kiragera icyaha kikagutamaza kikazera imbuto zacyo ugakorwa n'isoni niryo jambo rivuzwe ngo ibyaha by'abantu bamwe bigaragara hakiri kare bikabakururira mu rubanza ngo naho iby'abandi bizagaragara hanyuma rero uje wirinda ikintu cyose umwuka w'Imana atunze urutoki ko ari kibi ya wihutira kukireka nibwo uzaba umukiranutsi dusoza tugiye gusoma amagambo aboneka mu gitabo cyitwa kugira ngo tumumenye harimo amagambo atubwira atya kugira ngo umuntu wese amenye neza ko burya Yesu Kristo yatubereye urugero mu byoroheje kimwe no mu bikomeye ntabwo yatubambiwe gusa ahubwo n'imibereho yagize guhera mu kavure kugeza agiye kubwiriza igomba kutubera icyitegererezo tukaba abakiranutsi muri bya bintu byoroheje mu buzima bwa buri munsi mu bucuruzi ntiduhende kuba dukoresha tukavugisha ukuri mu midugudu dutuyemo tukirinda ibyaha bihari tukirinda imyambarire ipfuye amategeko y'Imana tukayubahiriza neza isabato ntituyisondeke amateraniro tukayitabira inshingano dufite tukazuzuza ku gihe kandi tukabyaza umusaruro itaranta Imana yaduhaye ibyo nibyo Imana idutezeho muri iki gitabo cyitwa kugira ngo tumumenye urupapuro rwa 331 haranditse ngo kugira umwete wo murimo w'Imana bifitanye isano n'inshingano zo muri ubu buzima niyo yaba ari imirimo igayitse iri hanyuma y'iyindi kugira umwete wo murimo w'Imana byomatanye n'inshingano zisanzwe zo muri ubu buzima niyo yaba ari imirimo iri hanyuma y'iyindi tugomba gukorera Imana aho yadushyize buri muntu wese nakorera Imana aho yamushyize ushobora kuba uri umutetsi juteka neza ushobora kuba uri umuhinzi juhingira abandi udasondeka ushobora kuba uri umuntu ushinzwe isuku haba ari mu isoko haba ari kwa muganga aho waba ukorera hose jubikiranukamo yewe niyo waba ucuruza makara jucuruza neza niyo waba ucuruza ibijumba ku mufungo jufunga imifungo mizima ikimunzwe ntukagi icyaboze ntukagishyiremo mbese umuntu w'Imana nkuko tugenda tubyigishwa ngo niyo acuruza ibifite inenge ngo agomba kubibwira abaguzi ngo akemere ikiguzi kijyanye n'ibyo bintu kuko byatakaje inenge nuko muri ubwo buryo isi keneye abantu beza mu gitabo cy'uburezi aratubwira ngo ntabwo isi keneye abantu b'intiti nkuko ikeneye abantu b'imico myiza mbese ikisi yabuze ntabwo ari intiti ahubwo icyo yabuze ni abanyamico myiza abatabazi barahari ariko impuhwe zibaye nke abahanga barahari ariko ubwitange mu kwigisha ni buke abazi byinshi barahari ariko kubikoresha kubaye guke bityo rero isi ikeneye abantu bafite imico myiza kuruta uko ikeneye intiti birashoboka ko umuntu yaba akora umurimo wo mu rugo birashoboka ko umurimo dukora waba ari uwo mu rugo akaba ari wo dukora ariko siko tuzaguma ubwo rero umwiteguro w'uwo murimo wo mu rugo ugomba kugerwaho kugira ngo tuzakorere Imana umurimo urushijeho kuba mwiza nyagasanara dusuzuma kandi akatugerageza
ngo arebe ubwoko bw'imbaho twubakisha, arebe imico yacu, arebe nuko tuyubaka. Niba turi abantu batagira icyo bitaho basimbirimo, birengagiza kandi bindangare mu tuntu duto, inshingano za buri munsi ntabwo zizaduhesha kwemerwa mu murimo w'Imana. Nubango niba umuntu ari indangare mu by'ubuzima, Imana ntiyamwemera ko ayikorera. Umuntu ukiranirwa mu byoroheje, mu by'ukuri uko gukiranirwa yagukora aramutse ashyizwe no mu myanya irushijeho, agahabwa inshingano zisumbyeho. Umurimo w'Imana yawukora awusondeka. Rero reka buri muntu wese amenye neza ko uko akiranuka mu byoroheje niko yanakiranuka Imana imukoresheje, kandi uko akiranirwa muri byo niko yakiranirwa n'Imana imukoresheje. Abo Imana yagiye ihamagara, urebye nk'uwitwa Elisa, ukareba uwitwa Mose, abo bose bagiye bakiranuka muri izo nshingano zoroheje, maze Imana irabashima irabakoresha. Rero twe turi ku ijambo rivuga ngo ubukiranutsi mu tuntu dutoya. Ubukiranutsi mu tuntu dutoya tugizwe no kuzirikana iby'isi yita bitoya, maze bikazaduhesha insinzi muri ubu buzima. Maze inshingano ibikorwa bito by'urukundo tukabisohoza, tukagira kwiyanga muri dutoya, tukajya tuvuga amagambo yoroheje y'ingirakamaro, kandi tukirinda ibyaha bito twatanze ingero. Turasabwa gushimira Imana buri munsi, tukajya tuyishimira imigisha iduha. Ntukajye urambirwa gushima, tujye tubyaza umusaruro amahirwe ya buri munsi. Niba ibyigisho uri kubibona, menya ko ari igihe utazabibona. Ushoboye kwandika byandike, ushoboye gufata bifate, uzabyiyibutsa igihe uzaba utakibyumva. Noneho ikindi, tukirinda ibyaha bito, kuko icyaha uko cyaba kiri kose, tubonye ko urubaho rumwe rumunzwe rwa roho ubwato, n'icyaha gito umuntu yagize ibanga akagishonyagiza cyatera ubuzima bwose kurimbuka. Imana iturinde kuba abagaragu b'abanebwe, Imana iturinde kuba abakristo basondeka, kandi Imana iturinde ko mu miryango yacu twagira amafuti tubebera, haba ari mu bana, haba ari mu babyeyi, haba ari mu bagabo, turangwe no gukiranuka muri byose. Ibidushoboze mu izina rya Yesu. Nijya bitubusaka nusuzugura mururugendo rugana mwijuru, icya kimubona kidakomeye zirikana kwicyo cyakubuza ijuru. Nijya bitubusaka nusuzugura mururugendo rugana mwijuru, icya kimubona kidakomeye zirikana kwicyo cyakubuza ijuru. Cyatumye Kayina ahinduka ikivume, cyatumye Sawuli umurage, cyatumye Sawuli akugwa ku ngoma mwirindi cyakigingutse umutwe. Chatunye Kayina ahinduka ikivume, chatunye Sawuli umurage, chatunye Sawuli akugwa ku ngoma mwirindi cyakigingutse umutwe. Eri kutita ku byaha by'abana be, chatumye urubyaro rwa rusibangana bakugwa ku gicaniro cy'Uwiteka, kandi nta n'ubugi wabategereje. Eri kutita ku byaha by'abana be, chatumye urubyaro rwa rusibangana bakugwa ku gicaniro cy'Uwiteka, kandi nta n'ubugi wabategereje. Babyeyi kurera bisaba imbaraga,
niba mutumbira nabwo muzumbirwa guhinduka kw'abana nabwo byizana uzuze byusa gutazaba nka Eli. Radio ikurera bisaba imbaraga, niba mutumbira nabwo muzumbirwa guhinduka kw'abana nabwo byizana uzuze byusa gutazaba Jura kinguriwe.